bisangwa mu mahina bya Mwezi, umutware Rwabutogo impirimbanyi mu kubaka kiliziya y'i Rwamagana. Umutware Rwabutogo Francis Rwabutogo. Banyarwanda banyarwandakazi, muraho neza. Nongeye kubashimira mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Ngewe baramutsa ndi umusizi Rutikanga Rwogoga bicurumana mu macumu cenye mudatengwa bitekandika gafugi karerwa n'utundi ngayinguko. Mbahaye ikaze rero ku munsi wa none nimuze tuganire agatega turika kandi kamere. Nk'ibisanzwe uyu ni umuyoboro wacu wa YouTube aho twimakaje gusigasira umuco nyarwanda ndetse n'amateka y'u Rwanda muri rusange. Tugiye kuganira rero ku mutware Francois Rwabutogo. Rwabutogo yavutse mu 1907, ni mwene Kabare akamubera ubuheta. Mazigiye kimwero. Umutware Francois Rwabutogo yavutse mu 1907, ni mwene Kabare akamubera ubuheta. Isi umubyara akomoka kuri Rwakagara wakahamije imyato y'u Rwanda akabijyangange hagana mu kinyejana cya 18. Abamukomokaho bose babita Bakagara, bakaba baragaragiye inganje Karinga, aho bamwe babaye ibibanda abatware bayoboye imisozi itandukanye y'u Rwanda ndetse n'umutwe w'ingabo z'ingangurarugo. Rwabutogo yize mu ishuri ry'abana b'abatware ry'i Nyanza, benshi bamuziho kuba yari umuhanga cyane, agakunda kwiga cyane kandi akanakunda gukora imyitozo ngororamubiri. Umwami Musinga yamugize umutware w'Ubuganza, agirwa n'umutware w'Uruyange, ingabo zaremwe na Rugaju rwa Mutimbo ku ngoma y'umwami wa kane Yuhi Gahindiro. Kimaze umwami arantumye. Rwabutogo ni wa mbere wabatijwe mu bakomoka mu Bega, abatirizwa rimwe n'umutware watwaraga mu Mvejuru witwaga Semutwa wa Cyitatire cya Rwabugiri, nawe wabaye wa mbere mu babatijwe b'Abanyiginya. Amaze kubatizwa no gukura, umutware Rwabutogo yigishirizaga Agatigisi mu rwihishwa iwe. Mu bo yigishije rero ngo harimo abana b'umwami Yuhi wa gatanu Musinga, barimo igikomangoma Rudahigwa n'igikomangoma Rwigemera. Rwabutogo ari mu bagize uruhare rukomeye cyane mu buzima bw'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, cyane cyane igihe Rudahigwa na nyina Kankazi babaga ku Rwesero babayeho mu buzima butari bwiza. Rwabutogo icyo gihe ngo yegereye umwami Musinga maze amusaba kumwemerera kugaba inka yari yaramuhaye. Umwami rero Musinga nawe aramwemerera. Ubwo Rwabutogo yahise agabira Rudahigwa inka 80, bityo we na nyina Kankazi bongera kubona amata. Ngira ngo ndibuje Nyanza. Kuva icyo gihe rero Rudahigwa ngo yirahiraga Rwabutogo maze akagira ati yampaye inka Rwabutogo. Umutware Rwabutogo yabaye ngo nk'umubyeyi n'umujyanama mukuru w'umwami Rudahigwa. Nyuma y'aho Ababiligi rero bafatiye icyemezo cyo gukura umwami Musinga ku ngoma bakamusimbuza umwana we, bivugwa yuko Kayondo, Rwabutogo na Rwabusisi aribo batware batatu bakuru bagishijwe inama, maze bose uko ari batatu ngo bahitamo Rudahigwa washakwaga cyane n'abapadiri, mu gihe Rwigemera we yashakwaga n'abakoloni bari barakoranye nawe kuva kera ari umunyamabanga wabo. Rwabutogo na Rwabusisi ni nabo kandi ngo baherekeje Rudahigwa amaze kwima ingoma, ubwo yasangaga isi Kamembe kugira ngo amuhe umugisha w'imitsindo y'Imana y'u Rwanda. Rwabutogo ngo yabaye nk'umubyeyi n'umujyanama mukuru wa Rudahigwa. Rudahigwa ngo yagiye gusura Rwabutogo umunsi umwe mu Buganza, maze agezeyo asanga Rwabutogo ngo yagiye gusenga. Ngo yamutumyeho inshuro 3 amumenyesha ko amutegereje. Ku nshuro ya gatatu nibwo Rwabutogo yaje abwira umwami ko atabashije kuza mbere kubera ko ngo yarari gusenga umwami w'isi yose. Mu kiganiro bagiranye, Rwabutogo ngo yagiriye Rudahigwa inama yo gutora u Rwanda Kristo umwami. Iyo nama ya Rwabutogo rero Rudahigwa ngo yarazirikanye cyane kuko yaje kubikora mu mwaka wakurikiyeho. Rwabutogo niwe wagiriye umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa inama yo gutora u Rwanda Kristo umwami. Iyo nama ya Rwabutogo Rudahigwa ngo yarayizirikanye kuko yaje nyuma kubikora mu kwezi k'Ukwakira mu mwaka w'1946. Rwabutogo yagize uruhare rukomeye cyane mu iyubakwa rya kiliziya y'i Rwamagana, ubwo yabwiye ingabo ze n'abaturage ngo bamufasha kuyubaka, gusa barabyanga ngo ntibashobora kwikorera amabuye cyangwa amatafari cyangwa kwisiga ibyondo n'imikungugu. Rwabutogo rero abyumvise
yafashe ingata ashyira ku masunzu ye ku mutwe yikorera amatafari. Abari bamusuzuguye bagira isoni babona ko ishyano riguye, maze barakenyera batunda amabuye n'amatafari kugeza inyubako ya kiliziya yuzuye. Ngahe nguko Rwabutogo rero azwi kandi kuba yaraherezaga mu misa y'iminsi mikuru nka Noheli, Pasika n'umunsi w'isakaramento. Mu buhereza bwe yayoboraga abatwara amatara, agafatanya n'ibisonga bye byarimo uwitwa Ruhorahoza Gerard wari sushefu y'Inyarusange, hakabamo Rugumire Antoine wari sushefu wa Nyarubuye, ndetse na Mutsinzi Michel wari sushefu wa Nkomangwa. Nk'uko Musenyeri Antoine Kambanda bigarukaho, bivuga ko ahagana mu mwaka w'1938 umutware François Rwabutogo ngo yanditse igitabo ku isakaramento ryo gushyingirwa cyitwa Ugushyingirwa Gutagatifu, ngo cyari gikubiyemo inama zerekeye abasore n'abakobwa bashaka guhabwa isakaramento ryo gushyingirwa. Rwabutogo yari umutware wakunzwe cyane n'abaturage ngo kuko yanze gukoresha ikiboko ngo abaturage be bajye guhinga. Ibi byarakaje abakoloni cyane, biramuviramo kunyagwa inka ze nyinshi kubera ko yabasuzuguye. Gusa aremera arazihara. Ibi byatumye rero akundwa cyane, aranubahwa na rubanda rugufi. Ugitana cya karekare cyane. Mu rwego rero rwo kumushimira uruhare rw'indashyikirwa yagaragaje mu kurwanirira ishyaka Kiliziya, Papa Piyo wa 12 yamushyize mu rugaga rw'abarayiki b'Imena baba baragize uruhare muri Kiliziya mu kuyirwanirira ishyaka, mu kuyirengera no mu bindi bikorwa by'indashyikirwa mu bihugu byabo. Rwabutogo yahawe umudari w'ishimwe waherekejwe no kumushyira muri urwo rwego. Byabaye ku mugaragaro ku itariki ya 30 Kamena 1940 bibera i Rwamagana, byari ku cyumweru. Umutware Rwabutogo rero ngo yashakanye n'igikomangoma Mukamazimpaka, umukobwa w'umutware Kavumvuri ka Rwarinda rwa Rubega mwene Yuhi wa 4 Gahindiro. Aba bombi babyaranye abana 18 harimo Odette Rwabutogo akaba umuhererezi, ndetse n'umutware Hitiyise Pierre watwaye Ubuganza bw'Epfo kuva 1945 kugeza 1954. Ngahe nguko rero ndabashimiye Banyarwanda Banyarwandakazi, ni mukande subscribe maze dukomeze dusigasire umuco nyarwanda ndetse n'amateka y'u Rwanda. Mutengamare.